Ngoma yawe Yesu, ngoma yawe niyogere ni abana b'abantu yarogeye. Ngoma yawe abantu bashiranda batuka. Ayo mashiru yakamudushimira n'Imana yakurindira amaboko. Ngoma yawe niyogere ni abana b'abantu yarogeye. Ngoma yawe niyogere ni abana b'abantu yarogeye. Amashiranda ngoma yawe niyogere ni abana b'abantu yarogeye. Nawe uramfasha uzamura amaboko werekane ku kintu zunguza gutya gusa byonyine. Zunguriza Imana icyubahiro. Hindura uyitonere n'amashyi noneho. Amashyi. Ngoma yawe niyogere ni abana b'abantu yarogeye. Ngoma yawe bose turirimbane n'abantu yarogeye. Ngoma yawe niyogere ni abana b'abantu yarogeye. Zamurira Imana icyubahiro nicyo yaguhereye amaboko. Ya kera uramburira amaboko njya imirimo yawe buri cyo mvuga ndatangara ndumirwa mpita mfata umwanzuro wo kutazakureka. Nibutse iminsi ya kera uramburira amaboko yawe buri cyo mvuga ndatangara ndumirwa mpita mfata umwanzuro wo kutazakureka. Ingoma yawe niyogere ni abana b'abantu yarogeye. Ingoma yawe niyogere ni abana b'abantu yarogeye. Ingoma yawe niyogere ni abana b'abantu yarogeye. Ingoma yawe abana b'abantu yarogeye. Ingoma yawe niyogere ni abana b'abantu yarogeye. Ingoma yawe niyogere ni abana b'abantu yarogeye. Ongera uzamura amaboko hejuru turebe umpera Imana icyubahiro. Ibi biganza Imana bireba ko turimo kuyishimira ko tukiriho, ibishimira ko duhumeka abandi barapfuye. Nimpera icyubahiro reka byara ikomeze ikore. Ibihabwa amahirwe ni byinshi muri iyi si yacu, ariko siko byose bitugirira umumaro. Hari ibyahishwa abanyabwenge bisobanurirwa abaswa, kugira ngo hatagira abirata ubwenge bwabo. Ibihabwa amahirwe ni byinshi muri iyi si yacu, ariko siko byose bitugirira umumaro. Hari ibyahishwa abanyabwenge bisobanurirwa abaswa, kugira ngo hatagira abirata ubwenge bwabo. Ongera ugihe icyubahiro. Ingoma yawe niyogere ni abana b'abantu yarogeye. Ingoma yawe niyogere ni abana b'abantu yarogeye. Ingoma yawe Yesu, abana b'abantu yarogeye. Ingoma yawe niyogere ni abana b'abantu yarogeye. Ingoma yawe yarogeye. Abantu bashiranda batuka. Ayo mashiru yakamudushimira n'Imana yakurindira amaboko. Shingiye ku byo nabonye ndi umugabo wo guhamya ko nta kure cyane habaho Imana itakura umuntu. Shingiye ku byo nabonye ndi umugabo wo guhamya ko nta kure cyane
yarogeye